Yo bantu banje mumeze mute reka nongere mbahe ikaze kuri ya YouTube channel yanyu ya Rock Entertainment mboneraho no gushimira by'umwihariko abantu mukomeje gukora subscribe dore turi kugenda twaguka tuba umuryango munini cyane ikindi naje gusoma mu comment yanyu menshi mbona ubusabe bwanyu bwinshi muri kumbwira ati tubwire ku muntu bita Vibes Cartel Vibes Cartel wenda benshi bashobora kuba batamuzi kuko yafunzwe kera yafunzwe mu mwaka w'2014 ariko impamvu abantu benshi babembajije nuko nabonye isi yose ya mu postinze byamamare biri kuvuga ati boss w'isi yagarutse Vibes Cartel abantu benshi menye bageze amatsiko yo kumenya ibintu bye uyu mugabo koko nibyo ni umugabo ushishikaje Vibes Cartel ni umwami w'injyana ya dancehall kugeza na magingo ya ni umugabo udasanzwe cyane ni umugabo ngira ngo ni umugabo byamure byinshi byo muri Amerika cyangwa se bikomeye bijya bivuga ati uyu mugabo twakuze ari we muntu dukora inspiration by'umwihariko nka Drake we biba ari ibindi bavuga ati umuntu nkora inspiration ku rwego rw'ejuru ni Vibes Cartel for Drake Vibes Cartel is one of my biggest inspirations, one of my favorite artists. No matter what, people are always holding up Vibes as an icon. So big up Vibes, man. Cyangwa se Adija Pama amazina yiswe n'ababyeyi. Turaza kureba nanone influence n'umugabo yari afite ni umuntu wagiye ukora ibitendo byinshi cyane. Ku buryo uyu mugabo hari beef igeze kugira n'uwitwa Muvado yitwa ngo Guri Gazawo yari intambara ihambaye cyane hagati yabo ku buryo byabaye ngombwa ku guverinoma Prime Minister wa Jamaica bahaguruka kugira ngo baze bahoshe icyo kibazo kuko abantu benshi bari bakomeje kubipfiramo by'umwihariko n'abakera rugendo. Sibyo gusa kandi uyu ni umugabo utangaje ku buryo influence yari nini ku buryo yaje no kwitukuza bino byo gufata uruhu rwawe ukarutukuza. Abantu bose bo muri Jamaica hafi ya bose baritukuza. Baravuga ati nibyo bigezweho twese twitukuza. Bakanabimukundira bakabimushimira. Uyu mugabo rero tugiye kuganiraho Adija Pama ibitendo bye byose icyatumye afungwa ni umugabo rero akatiwe burundu ntabwo iri kuzigera ava muri gereza ariko ejo bundi mwabonye ko yarekuwe turamenye n'impamvu umuntu rero akatiwe burundu yaje kurekurwa akava muri gereza kora subscribe dutangire nyuma yuko uruganda Norbert Business Group NBG rumaje kwigarurira imitima y'abakunda gatama kubera kutwengera ibinyobwa bigiye bitandukanye batuzaniye yitwa Fimbo Fimbo Gin bisobanuye inkoni mu Kinyarwanda Fimbo iyi Fimbo ikubita inyota ikayihashya imaze kwigarurira imitima ya benshi ahimariye kugera ku isoko nimba uzi ko uri umucuruzi utarabasha kurangura Fimbo utazi uburyo wabikoramo reba iyo nimero iri kuri screen yawe ihamagare ubashe gukemura ikibazo cy'inyota kiri mu bakiriya bawe bahukorera Fimbo uyu mugabo tugiye kuganiraho uyu munsi abenshi mu muzi nka Vibes Cartel Vibes Cartel ni kabantu benshi bakunda kumwita niryo zina akoresha mu buhanzi bwe ariko amazina yiswe n'ababyeyi ni Adija Azim Pama iryo zina Pama n'uryibagirwa Adija Azim Pama iyo mazina yo mwiranga muntu uyu mugabo tujye kuganiraho impamvu tumuganiraho ni umugabo wagize izina rikomeye cyane agira influence nini cyane kugeza muri Jamaica bamugereranya na Michael Jackson kuko nababwiye abenshi nazo gusanga mamunazi abo bahanzi cyane n'ukundusha uyu mugabo impamvu tujye kumuganiraho yaramaze imyaka myinshi ari muri gereza ariko uyu munsi yaje kurekurwa ava muri gereza ndetse rekurwa rye ava muri gereza ryanyeganyije isi yose muri rusange n'abari mu Rwanda mukomeza kumbwira ati ariko Vibes Cartel ubundi yari arafunzwe azira iki cyane ko buriya hari nk'abantu yafunzwe bafite imyaka icumi ubu akaba afite imyaka 24 batamenye ngo yafunzwe azira iki ni muntu ki ko tubona yanyeganyije isi Vibes Cartel niwe tugiye kuganiraho ubundi Vibes Cartel benshi ushobora kumva bamwita ngo ni Adi the Teacher bivuye kuri iryo zina rye ryiswe n'ababyeyi Adija Azim Pama cyangwa se ukazumva abandi bakumwita ngo ni Gaza Ampela umwami w'abami wa Gaza Gaza ubwo turaza kubigarukaho impamvu n'umuhanzi yitaga ngo ni Gaza Ampela bifite na byinshi bihuriye na ya Gaza muzi igirwana na cya gihugu abandi bakamwita ngo ni Gaza Don abandi kuva bamwita ngo ni World Boss abandi ubundi banamwita ngo ni World Boss iryo zina bakundaga kumwita cyane abanyamerika icyo ngusaba rero kugira ngo tumenye ibya Vibes Cartel na kindi reba uhasano wanditse subscribe dukomeze twagura umuryango mugari wa Rock Entertainment nabwiye ko ibintu byose ukeneye kuba wamenya twahana ibitekerezo kandi ukabisanga kuri YouTube channel yanyu nta kintu kibuzahasanga uyu mugabo Vibes Cartel ubundi azwi nk'umwami w'injyana ya dancehall uzanjyana zikomoka muri Jamaica uyu mugabo yaje guhura n'ikibazo gikomeye yaragiye yubaka izina arakomera aramenyekana isi yose iramumenya abantu baramukunda cyane ariko ahandi yari ari ku gasongero ahandi yari ari kuri rwa rwego buri muhanzi wese wo ku isi bavuga ati sinjye uzarota ngeze yari ahantu ariko abenshi bagapfa batanahageze yaje guhura n'ikibazo gikomeye cyane mu buzima bwe biza kurangira akatiwe igifungo cya burundu muri gereza akatirwa burundu none uyu munsi yareku
iyo burundu ya kukinyuma y'imyaka igera muri 10 mu 10 yaje kuba yarikurwa no kubera ikirenga se byatewe n'iki ku buryo umugabo nk'uyu nguyu watangiye ari umu DJ n'ubundi bamwita ngo ni DJ Cartel cyangwa se DJ Vibes byarangiye gute kugira ngo bamufunge byagenze gute kugira ngo isi yose imukurikirane imufane kugira ngo ni muri kore bifoto uri muri tablo yawe uyu wanditseho champagne papi ni Drake wa muhanzi bita ngo ni Drake uriya mupira ubona uri muri studio ye uri ifoto ya uyu mugabo ndi gukubwira Vibes Cartel hejuru handitseho ngo free cartel cyangwa se ngo muri kure cartel hasi none handitseho ngo free world boss naryo ni izina ry'ibamwitaga ubona ko ba Drake babaga bari muri campaign isakuza ngo mwarekuye umwami boss wese ari we Vibes Cartel cyageze gute kugira ngo umuntu rero akatuye burundu nyuma y'imyaka irenga 10 arekurwa in Jamaica ari medadi free up world boss ngira ngo uri kumwumva ni Drake n'ubundi ari kuvuga ati muri kuri umusaza boss wa nyawe kabisa se ubundi uyu mugabo kuba yarekuye muri gereza nuko icyo cyatagikoze tugiye kuganiraho cyangwa yaragikoze ubundi uyu mugabo ni mugabo cyo kuburyo abantu bose bavuga ati mu bantu bigezeho baho bakora ziriya njyana za dancehall ni umwana kuki yagize influence nini gutyo amakuru ya Vibes Cartel reka tuyahere mu mwaka w'2008 ibijyanye n'igihe yavukiye amatariki ubuzima yakuriyemo kugira ngo abe umustari uraza kubisanga ahahera kuri iki kiganiro ariko uyu munsi wa none ikiganiro ngiye kugihera aho byari bishyushye bibiri gucika uyu mugabo Vibes Cartel ubundi mu mwaka w'2008 yari afite beef ihambaye mu buzima bwe bwose yigeze agira ndetse ikaba na beef yigeze ibaho mu mateka y'ama beef yose yigeze abakwisi iyi ni beef yabaye nini cyane ku buryo yageze aho guverinoma y'igihugu cya Jamaica ubwayo iterana premier ministre n'abandi bayobozi bose bahamagara abahanzi babiri bari bafitanye ikibazo ubwo ni Vibes Cartel na mugenzi we barabicaza barabunga kubera ko amaraso yari akomeje kumeneka mu gihugu bitewe na beef yari hagati yabo bahanzi babiri umvisha izindi beef z'abandi ba ubundi ni ukuvuga ngo iyo beef yo mu mateka yabaye hundetse irenze izindi beef zose zigeze zibaho ni beef z'umba bavuga ngo yitwa ngo ni Guri Gaza War niko bayitaga ngo ni intambara ya Guri na Gaza ubundi ni ukuvuga ngo uyu mugabo mwaka w'2008 yari umustari cyane Vibes Cartel akunzwe cyane abantu bari kumwiyumvamo ari umwami wa dancehall ayoboye isi pe ariko ikibazo cyaje kubaho mu mwaka w'2008 gutyo mu hagati usa nk'ujya kurangira haje kwaduka undi muhanzi muri Jamaica uririmba nkawe w'umwaduka nyine kwa kundi umuhanzi bari kuzamuka Vibes Cartel mu gihe yari ahugiye mu kuba ayoboye injyana ari wiyoboye yashidutse isi yose cyangwa se n'abantu bo muri Jamaica ari umwana wabaciye muri humyara zamuka babona hari undi mwana uri kuzamuka n'umvuto kudasanzwe abantu bari gukunda ku buryo byagaragaraga ko uwo mwana nta kindi kimugenza mu minsi mike ari we uri buze kuba yitwa ngo ni umwami wa dancehall yamaze gukora Vibes Cartel ari wiyoboye intebe uwo mugabo nta wundi bamwita Mufado Mufado ngira ngo muramuzi mwese niwe wari uri kuzamuka icyo gihe afite amashagaga menshi cyane Mufado ni umuhanzi wamuye cyane afitanye indirimbo na ba Nicki Minaj nkeka ko yamenye imenyekanye cyane n'izindi nyinshi cyane Mufado icyo gihe yari ari kuzamuka ku rwego rwo hejuru ku buryo Vibes Cartel yashitse bari kumubwira ati iki cyana cyaje cyitwa Mufado kiraje kibi cyambere kigukure ku ntebe kuko Mufado yari umuhanga cyane undi Mufado uburyo ngo yazamutsemo kugira ngo bimwihutire cyane ni umwana wamenyekanye ko afite impano ariko aba mu gikari akagyandikira ibyamamare byo muri Jamaica indirimbo akandikira ibyamamare byo muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika indirimbo ari nk'umwanditsi yaririmba indirimbo abandi bakaza bakazigura bakazitwara ariko nawe ageze igihe cyo kuzamuka birihuta cyane kuko yari bari bamaze kumenya impano ye abo ibyo byamamare yandikiraga indirimbo ni iki bituma amafata azamuka cyane mu mwaka w'2008 rero n'umunani nibwo yaje kugira ikibazo na Vibes Cartel cy'umugabo mu mwaka w'2005 yasohoye indirimbo ye ya mbere ari kumwe na Busy Signal agisohoye indirimbo ye ya mbere abantu bahise bavuga ngo turi umustari ku ndirimbo ye ya mbere gusa bahise bavuga ngo turi umustari guhera icyo gihe kuva yasohora iyo ndirimbo akurikiraho Brown Bottle akisohora ahubwo babona ndi kugenda azamuka kurusha azamuka kurushaho ku buryo bavuze ngo uyu mwana mu mwitege ntago asigira asubira inyuma kugira rero ngo beef itangire hagati y'aba babiri byagenze gute kuko n'ubundi abantu bose babonaga Mufado bamubonaga mu Vibes Cartel nawe mu myaka y'ukuntu yaje azamuka ubundi ikibazo nyamukuru rero cyaje kubera hehe reka dusenge abasubiramo inyuma gatoya umuntu bita Vibes Cartel ndi kubabwira azamuka mu muziki w'akamenyekana uwo twakwita nka menta we umujyanama we wamufashaga mu by'imiziki wari umu legend wari usanzwe yaramamaye muri Jamaica wamubaye hafi akamufasha akugira ngo azamuke wari ufite n'itsinda rinini ry'abahanzi ry'amabandi yagengenye n'ibikomeye cyane uwo mugabo bamwita Bounty Killer ari nawe uri kubona kuri screen yawe uyu mugabo Bounty Killer niwe wafashije Vibes Cartel kuzamuka ariko akagira itsinda rinini cyane ryitwaga Alliance iyo Alliance rero igihe cyaje kugera Vibes Cartel ayivamo uburyo yayivuyemo nabyo ndaje mbikubwira ariko rero kugira ngo beef nyamukuru ikure nuko noneho
wa muhanzi uri kuzamuka vuba vuba mu vado nawe yarari gufashwa na bafashije Vibes Cartel ariwe twitwa ngo ni Bounty Hunter wari uyoboye rya tsinda ryaba Alliance cyari ryazamuye Vibes Cartel n'ubundi n'iryo na mugenzi yari yazamukiye mu vado ari kuzamuka vuba vuba ariko n'ubusanzwe noneho ugasanga kubera iyo Alliance iryo tsinda rya Alliance ribamo riyobowe na Bounty Killer ryari risanzwe rihari rinakora rifite n'abahanzi bandi bakorana nabo ariko ugasanga Vibes Cartel warivuyemo buri ndirimbo yose asohoye agerageza kwatakamo ya genge ya Alliance agatukamo Alliance ariko asa nk'ubicaye rya rukuru umuntu agucurira akakuvuga nabi bya gihanzi ateruye direct akwepa akajya bivuga ariko Vibes Cartel noneho umujinya waje kumwica amaze kubona ko ryatsinda yazamukiye mu rya Alliance riri kuzamura undi muhanzi none ushobora no kuzaza kamurenga kandi mu gihe gito ariwe bita Muvado nibwo none Vibes Cartel we n'ukuntu abafana bari batangiye kumugereranya n'uwo mwana wari uri kuza kubera hit yari afite Vibes Cartel none aracikwa ararengera atangira kwataka Muvado director natangira kuvuga izina rye ibyo byaje kurakaza Muvado nawe atangira kumwataka noneho byeruye biri direct none beef iragenda iba yaba beef ariko aho ngaho none ntaragera kuri beef ya mbere mu mateka y'isi y'abahigatwara ubuzima bw'abantu benshi abantu bakabipfiramo guverinoma zigaguruka kugira ngo batabare iyo beef ihagarare ariyo beef ngiye kukubwira ya Muvado n'uyu mugenzi we bita Vibes Cartel reka maze nkubwire none ikindi kintu cyatumye uno mugabo Vibes Cartel asohoka muri ririya tsinda rya Alliance akava muri iyo repo yamufashaga Alliance yari yoboye n'uwo Bounty Killer uburyo yivuyemo ubundi ibi byose byatangiye ubwo Vibes Cartel yavaga muri Alliance ayivamo ariko abubaha cyane kuko yubahaga umugabo nyiri Alliance ariwe Bounty Killer wamufashije kuzamuka mu muziki amwubaha ava mu itsinda rya Alliance ariko amwubaha nk'umuntu wamugiriye inama wamubaye hafi ku buryo atamusuzugura ariko ageze hanze nanone hakaba hari undi legend witwa Binnie Man muramuzi mwese mu njyana ya dancehall nawe wiberaga muri Jamaica n'ubundi Binnie Man nono Binnie Man akaba umwanzi gica nkuko bose bari aba legend ari abasaza ari abantu bakuru Binnie Man akagira na beef na Bounty Killer ariko Vibes Cartel nubwo yari yagiye na Bounty Killer no mu buzima busanzwe yari inshuti nande na Binnie Man kuko ntacyo bapfaga amwubaha mu legend na Binnie Man yemera impano ya Vibes Cartel urumva humbiye bagahari akubaha Bounty Killer nk'umujyanama amufashe muziki ariko nubwo Bounty Killer yangana na Binnie Man we nta munyangire agiraga Vibes Cartel akajya no kwa Binnie Man bagaciringa bakaba inshuti cyane ko na ruhande na rumwe yari akiriho noneho yari yaravuye no muri Alliance bose akaba inshuti yabo ariko ikintu cyaje kuba ikibazo rero kuri Bounty Killer kikamubabaza cyane baramuretse rwose bose aba inshuti yabo kandi bo bwaba ari abanzi Binnie Man na Bounty Killer ariko ikibazo gikomeye cyaje kuba hehe rero ikibazo cyaje kuba ubwo umukobwa wakundanaga na Bounty Killer witwaga D'Angelo wari girlfriend nyine wa Bounty Killer witwaga D'Angelo yaje kugira gutya atandukana na Bounty Killer bamaze gutandukana ahita ajya gukundana n'umwanzi noneho uwahoze ari sheri we ariwe Binnie Man akundanye na Binnie Man urumva ariko abantu bahoze bafitanye beef umukobwa avuye kwa Bounty Killer agiye gukundana na Binnie Man uwo mukobwa rero agiye gukundana na Binnie Man D'Angelo byabaye ngombwa ko Binnie Man ahita mutana amagoro noneho bahita bakora n'ubukwe ngira ngo ifoto y'ubukuri kuyibona bahita bakora ubukwe bamaze gukora ubukwe rero ikintu noneho cyababaje Bounty Killer ni ukubona umukobwa bahoze bakundana amuvuye akajya gushakana n'umwanzi we noneho mu bukwe bw'umwanzi we ariwe Binnie Man yajya kubona akabona n'umwana yafashije kuzamura mu muziki akamugira icyamamare ariwe bita Vibes Cartel akabona Vibes Cartel ari kuririmba mu bukwe bwa Binnie Man ariko Binnie Man kiri inshuti na Vibes Cartel kandi Vibes Cartel nta munyangire yagiraga ngo kuko ngo bano bahoze bari inshuti ngo ntabwo nkwiye gutaha ubukwe bw'uyu n'ubwo uriya yahoze ari girlfriend uriya we yatashe ubukwe buririmbamo ibyo bintu byababaje Vibes Cartel yumva aragambaniwe n'impande zose ngize kugambarirwa na girlfriend ashakanye n'umwanzi umuhungu nizamuriye mu muziki agiye kuririmba mu bukwe bw'umwanzi wanjye abizi ko yarongoye uwahoze ari sheri wanjye ibyo bintu yumvishije ariko businice Bounty Killer ngira ngo hano urabona video y'ubukwe bari bishimanye Vibes Cartel na Binnie Man mu mawayiti ngira ngo uyu nguyu ni Vibes Cartel icyo gihe bahise banabimubazaho ati se bimeze bite kuba wagaragaye mu bukwe bwa Binnie Man kandi nanone uzi ko Binnie Man ari umwanzi wa Bounty Killer mva amagambo yatangaje Vibes Cartel have to take a stand because as you know Binnie Man is a good friend and Bounty hano yaravugaga ati njyewe nka mu byerekeranye n'umuziki wanjye ngomba kuba wanyawe cyangwa se ngomba kugaragaza ukuri kwanjye kwa humagaze hanyawe mu by'ukuri njye ngo umuziki wanjye ku giti cyanjye ni ukuvuga ngo uyu mugabo bita ngo ni Binnie Man ni inshuti nziza twabanye mu bihe byinshi ni inshuti nziza ni umu legend nubaha
Bounty Killer as a mentor. Nanone Bounty Killer ni mentor wanjye n'umujyanama wanjye wambaye hafi mu bintu by'umuziki akanzamura. Ntabwo rero numva ko ngo kuko umuntu yafashije mu muziki akwiye no kunca ku nshuti zanjye ngo barantugahure nabo. Ibyo ntabwo bindeba ibyo bapfa. Nari nawe yavugaga ati njye ngomba kuguma ndi hagati nta ruhande mbogamiyeho. Ati njye Vibes Cartel ngomba kuguma nta ruhande mbogamiyeho. Simbogamiye ntabwo mbega amakimbirane yaba ndeba. Sana none guhera icyo gihe akimara kubyahise bigaragara ko none nta kintu azongera kuvugana na Alliance cyangwa se ba Bounty Killer bameze nk'aho bamwanze nyine kubera agiye mu bukwe bwa Biniman. Guhera icyo gihe beef isa nk'itangiye. Nabonye ko n'ubundi bamuvuga nabi cyangwa se batamwifuriza ibyiza nawe buri ndirimbo nyine aririmbye akajya asa nk'ubashotora akakanyuza ku ruhande. None ubiza kumubabaza cyane buri ishyari naryo ribaho abonye abantu yavuyemo Alliance batangiye kuzamura Mufado cyane. Mufado ameze nk'aho none igihugu cyose gitangiye kuvuga ngo dore none Vibes Cartel ahubwo uvuguruye. Ibyo bintu byabaje Vibes Cartel kubona ko Mufado ari kuzamuka kandi mu gihe gito cyane akunzwe cyane. Ibyo bintu byaje kurakaza Mufado kubona ukuntu agenda yibakira yuba yinjirwa na Vibes Cartel mutukana n'abamufasha aribo ba Bounty Killer. Byatumye none Mufado asohora indirimbo y'iminota itatu. Mufado akaba umuhanga mu byerekeranye no kwandika ku buryo yandika ijambo umufana akaryumva akavuga ati uyu muntu ni umugome cyane. Mufado yaje kwita asohora indirimbo yitwa ngo New Name Finforma Mr. Palmer. Wibuke amazina ya noneho ibi bintu Mufado yari akoze ntabwo yari beef isa nk'izimije inyura ku ruhande. Oya, yarari izina ry'indirimbo ibaze ko ririmo izina ryo mwiranga muntu rya Vibes Cartel ko nakubwiye ngo bamwita Adija Pama. Iyo ndirimbo nayo yitwa New Name Finforma Mr. Palmer. Niki iyo ndirimbo yitwa. Urumva indirimbo yayitiriye noneho izina by'umwihariko rya Vibes Cartel. Urumva yari yeruye amubwire kari wari kubwira asohora indirimbo y'iminota 3 n'amasegonda 31. Muri iyo ndirimbo Vibes Cartel atukwamo na Mufado. Mufado agenda nyine iyo ndirimbo nimbimvije izina nyine abavuga ngo izina ryawe rishyashya ubu ngubu Mr. Palmer cyangwa se Vibes Cartel izina ryawe rishyashya uri Informa. Uri ba bantu baha makuru polisi nyine uri umugambanyi uri isi n'icirirwa amakuru polisi ndetse n'ibindi bintu byinshi by'agasuzuguro cyo gusuzugura Vibes Cartel muze kugenda muyumve ku buryo nyine indirimbo yanayitiriye izina rya Vibes Cartel kugira ngo abafana bamenye ubwirwa. Ibyo bintu byari nk'agasuzuguro gakomeye cyane ku izina rya Vibes Cartel wari wubashywe nk'umwami wa Dancehall. Kumva ko Mufado yavuze izina rye none ntanamutuka binyujije hirya kera uri izina rya Karifuka yaramusuzuguye cyane. Vibes Cartel nawe muri kamere ye ntago ajya aripfana ntagiye yigeze yangiza. Mu masaha make cyane yari amaze gusohora indirimbo isubiza Mufado, indirimbo yitwa ngo Mufrodo. Nyine uri kumvamo ijambo Frode nyine. Yahise asohora indirimbo yo kuvuga Mufado, nawe asohora indirimbo imeze nk'aho yitwa Mufado ariko ameze nk'uwamuhimbye ikindi kizita ntazajya yitwa cyane ko undi nawe yari yamuhimbye Informa. Undi nawe ahita asohora indirimbo yitwa ngo Mufrodo wari Vibes Cartel asubiza Mufado. Bifi biratangiye harahiye haragurumana kuko ibibazo rero byaje kuba kuri iyi bifi yaba impamvu yabaye nini cyane ikaza no gutuma hameneka amaraso menshi cyane ari byo nakubwiye ngo niyo bifu yatwaye amaraso y'abantu benshi kuri visi yabaho. Ikintu cyabiteye ni iki? Urumva Vibes Cartel yarari urumva yarasigaye ku ruhande kubera yarari gushwana na Mufado yari amaze no kumera nk'uri ku ruhande rwa Biniman. Biniman muramuzi muri injyana za Dancehall yari umwami imbere yaho yari umuregenti. Biniman ni umuntu ubusanzwe ufite publike nini cyane afite abaturage benshi bamuri inyuma noneho n'uwo mwana bameze nk'aho bari ku ruhande rumwe Vibes Cartel bari kubatukira hamwe nawe akagira abandi bakunzi be ba generation nshyashya benshi cyane nawe ari umwami ugezweho wa Dancehall. Urumva bari bafite igice kinini cy'abafana babo b'igihugu noneho na Bounty Killer nawe akaba yarahoze ari umuregendi kimwe na Biniman nawe afite abakunzi be benshi cyane nk'umuregendi wa kera nanone akaba ari gufasha umwana uri kuzamuka cyane uri gutwika yitwa Mufado nawe ufite abakunzi be benshi cyane. Igihugu cyaragiye gicikamo ibice bibiri byeruye byaba indi muvuga ngo igihugu cyacitsemo kabiri. Igihugu cyaragiye gicikamo kabiri haba umwiryane haba gukubitana wahura n'umufana wo ku ruhande rwa ba Mufado ugakubita wahura n'umufana wo mu ruhande rwo kwa ba Vibes Cartel ukaba wamwica kuko yacuranze indirimbo za Vibes Cartel muri karitsiye yanyu kandi bitemewe baragiye bacikamo ibice hameneka amaraso mu gihugu. No hakaba uruhande rwa Guri ni agace kitwa Guri muri Jamaica bahita ngo ni muri Guri side. Uruhande rwa Guri rwari uruhande rushyigikiye Mufado. Nanone hakaba ahantu hitwa ngo ni Cassava Peace ariko gace n'ubundi uwo Guri yakuriyemo n'ubundi nyine tu ako gace k'iwabo niko bitaga ngo ni muri Guri side ariyo mpamvu abantu bose bari inyuma ya Mufado babitaga ngo ni abantu bo muri Guri. Ako gace ko muri Guri rero ka Mufado kuba wahaza uri nk'umugenzi uri gutambuka utwaye nk'imodoka uri gucuranga indirimbo ya Vibes Cartel utabizi bahitaga batwika nk'imodoka cyangwa bakakwica bakavuga ati gucuranga Vibes Cartel muri karitsiye za Mufado cyangwa se mu mujyi wa Mufado mu bice byiwe ntabwo byakundaga. Nanone
uyu mugabo we nanone we bakomezaga bavuga ngo abafana bari ku ruhande rwe bavugaga ko agace kabo bakisegaza agace kabo uko kwa Vibes Cartel mu byukuri nago kitwa Gaza kitwa Potimo ariko kubera ko mu ndirimbo ze buri gihe yitaga ngo ni Gaza ngahagarariye ngo Gaza kubera we urabona Gaza Gaza na kira gihugu bahanganye bafite ukuntu cyo kwaba Yesu no usanga ukuntu gahunda yabo ibimeze no kuvuga ngo ukuntu ibintu byabo biba byifashe we uyu Vibes Cartel yitaga ngo ni Gaza ameze nk'uri kugaragaza ko nyine ameze nk'iri ya leta ya Gaza uburyo kibagiye bagerageza kuyihohotera babambura ubutaka bwabo ariko bagakomeza bagahangana nyine agaragaza nk'umuntu uhangana nyine ushikamye ku bintu byenga birwanirire niyo mpamvu bamwitaga ngo ni Gaza Gaza Vibes Cartel ibihindu rero niyo mpamvu intambara usumva ya Vibes Cartel ibifu yabo na Mofado bayita ngo ni guri Gaza Wall ni intambara ya guri na Gaza Gaza ubwo bavuga ni mu gace ko kwa ba Vibes Cartel guri kakaba gace ko kwa ba Mufato iyo ntambara yabaye nini cyane ku buryo nta muntu wageraga mu gace ko kwa ba Mufato ari umufana wa Vibes Cartel cyangwa wa Cartel gake kwa Mufato waricwaga cyangwa ugakomeretswa ikibazo rero ngo cyaje kubaho amasasu yatangiye kwiyongera muri Jamaica hagati y'ibyo bice bibiri uptown ndetse nanone no mu gace ka guri amasasa abamenshi hagati y'abafana basubiranamo mu kabaru ugasanga nimba umuntu asinze avuze ko afana Mufado arabizize ugasanga muri kunywera ahantu baraje barabatatse ngo muri abafana barunaka noneho bigiye kuba bibi cyane abakera rugendo bakunda gusura igihugu cya Jamaica ibyo bintu murabizi Jamaica ngo barasura bagakora ibyo bakora byose n'agahuga abakera rugendo bakunze gusura nyine tu cyane cyane bavuye muri za Amerika za Canada n'ahandi henshi bakunze gusura Jamaica none abo bakera rugendo basura Jamaica nta makuru baba bafite yo kumenya ngo hano kano gace turimo gace ka Vibes Cartel turimo gace cyangwa kwa Mufado bakicurangira indirimbo zose babonye ku buryo byageze abakera rugendo kubera bwa bintu byo kutamenya amakuru yo mu gihugu nawe ubushobora gusanga utarubizi ugasanga umuntu ari mu gace kwa Mufado acuranze indirimbo ya Vibes Cartel ari umukera rugendo wiviriye muri Amerika ugasanga baramukubise baramumugaje agiye kurega muri leta ibazo biragenda birakomera ngo abakera rugendo basigaye bakubitwa bakabica bakabavunagura babaza impamvu yabiteye ba ministri abayobozi bo hejuru ba president urabiza umukera rugendo n'umuntu ufatwa neza bakavuga ngo abakera rugendo ngo babajije ko bari gucuranga indirimbo wenda ngo ya Mufado cyangwa se ngo ya Vibes Cartel batabizi ngo barabizira nibwo leta yatangiye kuvuga ati mu gihugu cyacu burya abantu bari kwicana bapfa ngo abahanzi babiri bafitanye beef leta irahaguruka ibukuru twe kuri bya bindi byayo njye numva ngo tu beef ngo twa team ngo na team wapi hano turi kuvuga beef yamenaga amaraso abantu bagapfa nanone ngo abanyeshuri batangiye kujya bashushanya bagurisha imyenda bagacuruza ibintu mu kigo cy'amashuri mu kigo akaba mu rugomo twebwe ntabwo twicara mu gihande cy'abana bafana Vibes Cartel intambara mu mashuri gatangira abana kwishuri bakaza bambaye imipira ishushanyije Vibes Cartel abandi bakaza bashushanyije yo ndetse mu Mufado intambara iragenda ifata urundi rwego ahantu hose mu mwaka w'ibihumbi bibiri n'icyenda gutyo uri gutangira nibwo inama yaje kuba information minister bamwitaga Darifaz atumira impande zose kugira ngo azunge ababwire ko ibintu bari gukora atari byo bakwiye kwiyunga abasaba ko batangariza abafana babo ko beef irangiye kugira ngo abafana nabo ubwabo biyunge barekere gukomeza gushwana barabatumiye nk'uko uri kubona hari imbere yabo bari bicaye Mufato na Vibes Cartel leta yarabahamagaye irabwira ati muze mwicare hano inama iraterana y'abaministri n'abayobozi bakomeye cyane barabwira ngo mufate ijambo mubwire abaturage ko beef yanyirangiye mutazongera gushwana mubwire n'abafana banyu biyunga ahubwo ko batazongera gusubiranamo hagati yabo amahoro yongera hindi ariko bivuga ko abantu bari bamaze gupfa mu gihugu abafana bicana n'abakerarugendo babigendeyemo umubare na n'uyu munsi utabarika gusa nanone hari abantu nyine batumva leta hari abantu bayisuzugura nyine nko muri ibyo bihugu kubera sinzi ukuntu leta zabo ziba zimeze ku buryo ako gaheka amahoro koko kabayeho leta irabatumira babwira abantu ko basinyanye amasezerano y'amahoro nta rwango n'abafana bakwiye kwiyunga ibyo bintu byamaze amezi make cyane byo kuvuga ngo twiyunze nta rwango ruri hagati yacu ariko nyuma y'igihe gito barongi batangira kurikuranaho imiriro undi ari kuri indirimbo ituka indi n'undi ari kuri indirimbo ituka indi hari aho ntabwo wabwira umuhanzi ngo siba indirimbo gira gute nyine ba sinzi ukuntu ubikorwa nyine barongiye baratukana birengagije ko guverinoma yabicaje ngo biyunge barongera baratukana n'abafana barongera basubira n'amabuntu bongera barapfa hagati yabo ni ukuvuga ngo muri Jamaica ubundi noneho beef nyine yabo yarakomeje ibyo n'ibyabo noneho beef mu gukomeza kwabo haje gutegura ikitwa ngo ni crash bagira ikintu kitwa ngo ni clash muri Jamaica ngira ngo abantu bakurikira imiziki ya Jamaica barabizi ni nka bato yabo nyine kwakunda abaraperi bashobora kujya imbere bagahana
bakaririmba ngatukundi ndatukundi ibintu nk'ibyo ngibyo meze nk'abahanganye mukaza kuvuga ngo watsinze n'uyu muri Jamaica ho bagira icyitwa ngo ni clash iyo clash yo muri Jamaica rero ni igitaramo kwa kundi bavuga ati beef yacu dufitanye noneho tutegura igitaramo dutumira abafana baze bacu rubanza bavuga ngo urenze n'uwe icyo giye bateguye igitaramo mu gutegura igitaramo uko uri kubona kuri screen niko Vibes Cartel yinjiye kuri stage ameze yambaye imyenda ya gisirikare ariko none uburyo iyo clash bikozemo ntagaruka kuvuga ngo agaruka kuvuga ngo umuhanzi umwe araza aririmba ibye namara kuririmba ceho nundi aza aririmba ibye uya bazanye musa muri abahanzi babiri kuri stage DJ akajya ashyiramo beat umuhanzi umwe akavuga ibyo avuga yamara kuvuga na mugenzi uri kuri stage ariko umwumva nawe akavugira muri iyo beat akavuga ibyo ariko agatuka undi bakandagazanya cyangwa mukaririmbira abafana neza kurusha ku buryo abafana bavuga ngo uyu niwe ufite imyuka uyu niwe ufite ubwenge uyu niwe uri kuvuga amagambo arenze bo bakihitiramo nuko byagenze kuri stage uwo munsi yabanje Vibes Cartel yinjira yambaye imyenda ya gisirikare amaze kugera kuri stage yategereje mugenzi we nanone ko yinjira ari we Mufado Mufado nawe yaje kuri stage yambaye imyenda ubona ko ari abapolisi bapolisi nyine badasanzwe yinjiye yambaye imyenda ya polisi Mufado bararirimba kugeza ubwo noneho Mufado ubwe ku giti cye wari waririmbye neza cyane we yaje kugeraho nyine afa kuri stage aravuga ngo ndigendeye amaze kuva kuri stage nibwo abafana benshi bo muri Gaza hafi ya bose muri Gaza nyine kwa ba Vibes Cartel batangiye kuvuga ati turamutsinze imyukira mushiranye afuye kuri stage mbere buriya yageze ubwoba ariko mu gikuri ntago Mufado yari yageze ubwoba cyangwa yaratsinzwe yari yaririmbye neza yitwaye neza ahubwo kwa kundi uvuga ati ndamuhaye reka nigendere ariko na Vibes Cartel akaba we yari agifite imyuka nk'umuntu wahoze ayoboye injyana n'ubundi avuga ati iki cyane ntago kigomba kuba cyansebye nawe yahatanye cyane ku buryo Vibes Cartel wasigaye kuri stage byatangiye kuvugwa ko ari utsinze muri stade none urusakuru ruravuga ngo utsinze ni Vibes Cartel ugumye kuri stage bituma abafana ba Mufado batangira n'ubundi gufatanamo na ba Vibes Cartel intambara iragendera rota none hiba nini cyane ibintu biragenda biba bibikurusha cyagihe ubwo abayobozi none bavugaga ngo tubihagarike urumva impfu zaragiye ziba nyinshi abafana ba Mufado urumva icyo cyumweru cyose cyangwa iminsi ikurikiye yose none hiba ari urugamba ruvuga ngo twarabatsinze kuri stage ku karubanda muri clash twarabemeje cyangwa se muri battle none ubiragenda none ubiba binini cyane abantu bakomeje gupfa amasasa akomeje kuba menshi abakerarugendo none bakomeza kurushaho gupfa kubera izi mpande zombi zari zihanganye zitanitaye ngo guverinoma ngo abaminisitiri bigeze kubicaza barabaganiriza cyangwa se ubwo ni abaminisitiri bashinzwe iby'imyidagaduro n'abashinzwe iby'amakuru n'iby'ubukerarugendo nibo bari babicaje icyo gihe noneho byabaye ngombwa ko ibyo aba basore bari baratumijwe n'abaminisitiri bagera muri bane ibyo babivaho guverinoma nyirizina yose nimvuga guverinoma ariko byumve inteko bose abasenateri abadepite n'umuyobozi mukuru w'igihugu cya Jamaica baricaye baraterana baravuga ngo dukemure ikibazo cy'aba bahanzi babiri kuko babonaga ko none byamashe gufata indi ntera impfu n'urugomo ku muhanda bikomeje kwiyongera ngira ngo ifoto uri kuyibona hano iyi foto ubona ni ifoto yafashwe ya guverinoma ya Jamaica bagiye kwiga ku kibazo cya Vibes Cartel n'uriya musore babahamagaye kugira ngo barangize amakimbirane yabo Mufado Bruce Godding uyu mugabo yahoze ari premier minister wa Jamaica niwe mbega muyobozi mukuru wa Jamaica icyo giye yatumije iyo nteko yose irana kwerekaga abayobozi bose yivanga mu kibazo nyine ni nkuko wabona president w'igihugu yamanutse avuga ati beef ya runaka na runaka muyihagarike niko byagenze president mwenyewe cyangwa se prime minister wa Jamaica yari imanukiye bari abasore ko ari babiri arabwira ati aya makimbirane yanyu muyahagarike burundu gira ngo nureba ino video hano Mufado yari kuvuga ati ngena Vibes Cartel ntago turabanze nkuko mubikeka anamwikoresha ariko ukabona ko Vibes Cartel we yarakaye ubona ko Mufado ari kugerageza kubaha ibyavuzwe n'abayobozi na Vibes Cartel ariko yabyemera kubona yarakaye nyine abafana be babibone ko ari igitutu nyine guverinoma yamushyizeho we bitamuvuye ku mutima mu gihe Mufado yabonaga ari no guseka ubona ko amenye yagize ubwoba bwinshi Vibes Cartel yabonaga ko yarakaye nyine ameze nk'uri kutwereka ko ari igitugu yashyizweho gusa nyine urabizi iyo guverinoma yavuze nyine leta nta muntu warusha imbaraga leta ubwo leta iba yavuze rero umukuru w'igihugu yabyinjiyemo ibyo bibaho rwose urwango rwari rumeze nk'aho ruhagaze pe gusa nanone nubwo benshi bavuga ngo babikoreye kubaha leta cyangwa se n'ibyo bibazo byari byabayemo ariko bivuga ko ngo baje guhura n'ibindi bibazo nyine byinshi ku buryo byatumye baba bize nka Mufado umuhungu we yaje gufungwa umuhungu wa Mufado yaje gufungwa bamukatira burundu bavuga ngo yishe umuntu urumva yari afite ibindi bibazo agiye guhugiraho umuziki we no kwita ku muryango we kurusha uko yajya guhangana n'umuntu noneho na guverinoma yarababujije ibyo ngibyo nyine na Vibes Cartel noragenda yigira mu bindi bye urwango rwabo rumera nk'aho ruhagaze ariko ruhagarara rusize impfu z'abantu benshi ababaye ibimuga burundu ku buryo bavuga ngo iyo ntambara bita ngo ni Gurigaza War
niyo ntambara ya beef yigezeho mu mateka y'umuziki na n'uyu munsi yatwaye ubuzima bwa benshi. Icyo bimaze kuba Vibes Cartel urumva amafoto yarameze nk'agiye ku ruhande. Vibes Cartel none yaragiye aramamara cyane ko byanavugaga ngo iyo beef niyo wayitsinze yaguri Gaza Wall niyo watsinze iyo beef niko babivugaga na n'uyu munsi ubeje abantu barakubwira ngo Vibes Cartel niyo watsinze iyo ntambara. Vibes Cartel hiti yaragiye iriyongera arakundwa ku rwego rwo hejuru cyane ko muri uwo mwaka wa 2009 uri kurangira nibwo yaje gusohora indirimbo yitwa ngo Lumping Shop. Iyo ndirimbo yitwa Lumping Shop yaragiye ijya mu ndirimbo za mbere zikunzwe muri Amerika kuri Billboard Top 100. Indirimbo ye yari irimo iyo Lumping Shop iyoboye muri Amerika n'ubu baragenda bamwiyumvamo birakomera cyane. Ibyamamare byo muri Amerika bitangira kujya bimwambara ku mashati bimufana bivuga ati Bosi wise ubundi ni Vibes Cartel. Vibes Cartel yatangiye kugira influence nini cyane mu gihugu cya Jamaica ku buryo ikintu yaririmbagaho cyangwa ikintu yavugaga cyameraga nk'ari itegeko polisi atanze ngo gikorwe mu gihugu. Yaje gusohora indirimbo yitwa ngo Clarks. Iyo Clarks ubundi ni nka za nkweto zino nkweto bita ngo ni safari ngira ngo si za nkweto za safari. Yaje gusohora niko inanyeka tuzita imba ni safari sinzi ukuntu muzita zira nkweto za Clarks. Yaje gusohora indirimbo yitwa Clarks akimara gusohora iyo ndirimbo biragenda bimera nk'aho ari itegeka sohoye ku buryo abanyeshuri bose byabaye ngombwa ko muri Jamaica nta munyeshuri ushobora kugera ku ishuri kuri uniform y'ishuri atambayeho zira nkweto za Clarks kandi Vibes Cartel yaraziririmbye nyine nk'uko waririmba ngo indirimbo yitwa DH urubyiruko rwose rukavuga tubwo inkweto ni DH niyo tugomba kujya twambara. Yaratangiye kugira influence nini cyane uburyo kugerana n'uyu munsi iyo nkweto yagiyemo abanyeshuri bose umunyeshuri yumva ko mu gihe yambaye uniform agomba kwambara Clarks zira nkweto nyine za safari. Yaje gusura indirimbo nka Virginity asura indirimbo bita ngo ni Gogo Club indirimbo yahitwitse ama club kugeza n'uyu munsi iyo bashyize mu ma club ibintu bihindura isura indirimbo na n'ubu ikiyobeye nyuma y'imyaka igera muri 10 na ayisohoye asohoye ibiririmbo byinshi cyane pe amahiti ku yandi guhera icyo gihe. Vibes Cartel arongera yisubiza intebe ye wagira ngo none umufato nta n'uhari kugira ngo ahangane nawe kandi namufata ubwo ngubwo yarakiyubo yakunzwe ariko nyine uvuge ngo Vibes Cartel yari ku rwego rwo hejuru cyane. Vibes isi yongera musigaye ibirometero byinshi cyane ubundi byaje noneho kugera aho Vibes Cartel ku buryo waba uri umwana ukuru usanga biwanyu bamufana bataba bamufana ugasanga ababyeyi bawe naho byaje kuba ngombwa ko influence ya Vibes Cartel yabagezeho ari we muntu uyoboye mu cyo gushobora kuvuga ikintu kikaba cyahindura byinshi cyangwa se kigakorwa na benshi. Vibes Cartel watangiye umuziki ari igikara yaje kugera aho aritukuza atangiye kwitukuza yitukuje nyine abishatse aranabyerura abikaragariza abafana be kasigaye yaratangiye gahunda yo kwitukuza ngira ngo urabona ifoto yo kuntu yatangiye umuziki ari umwirabura ariko yaje kwitukuza asa gutya Vibes Cartel atangiye kwitukuza rero ikintu cyaje kuba muri Jamaica abafana be bose n'abandi baturage bose batuye muri Jamaica bahise bavuga ngo bwo kwitukuza nicyo kintu kigezweho bwo Vibes Cartel yabikoze natwe mureke twese twitukuze bita bimera nk'ari ikintu kigezweho muri Jamaica abantu bose muri Jamaica batangira kwitukuza ibihumbi n'ibihumbageza muri Jamaica byaragiye biritukuza ngira ngo aya ni amafoto ubona y'abana bo muri Jamaica hano ni ifoto y'umwana wo muri Jamaica uri umwirabura hano yaramaze kwitukuza agahita avuga ati nanjye nabisoje kwitukuza turi gutera ikirenge mu cyaroro modo wacu Vibes Cartel urubyiruko rwose rugenda ruritukuza noneho uno mugabo Vibes Cartel hano arengeye yari n'umuhanga cyane yaramaze kumenya iby'ubucuruzi yaje kwita akora isabune itukuza yitwa Bomba yaje gukora isabune itukuza bizwi mu gihugu kari isabune itukuza aranayamamaza aravuga ati uruhu rwanjye mubona ndi gutukuza kugira ngo rukomeze rutukuye neza nifashishe isabune yitwa gutya na gutya yakorwaga n'uruganda rwe. Iyo sabune ikigera ku isoko bayiguze nk'abagura amasuka mu minsi ya mbere iyo sabune bari bamaze kuyimara ku isoko mbega isabune bayiguze nka kwa kuntu filime zanjye zigeze ku isoko nsobanura bazigura nk'abari kugura amasuka kuri wa website agasobanuyefilms.com link niyo ya mbere iri aho hasi muri comment za mbere mba nayipininze rike website ukanzeho uhita ubona uburyo bwo kwishyura waba uri hose ku isi ugatangira kwirebera gasobanuye 7 ku kwezi n'ibihumbi 4 ku cyumweru. Umugabo yahise asohora isabune itukuza abantu igihugu cyose hafi ya bose abantu bose baragenda baritukuza kandi ibitangazamakuru byose byo ku isi no muri Jamaica byatangiye kuvuga ati undi muntu wigeze ugira igikundiro ku buryo yakora ikintu kikainfluensa amamiliyoni n'amamiliyoni y'abantu mu gihe gito wigeze ugira igikundiro kingana nk'uko ni Michael Jackson. Batangira kugiranya Vibes Cartel na Michael Jackson wa kera. None uno musore kubera ukuntu yari akunzwe cyane yaje guhabwa kontara yari igiye kumuhindurira ubuzima burundu kuko ni umuntu wari ukunzwe cyane abakobwa noneho barasaze n'abagore barasaze bavuga ati Vibes Cartel wacu. Haje kampani ifite televiziyo ikora ano ma TV show bya biganiro bica ku ma televiziyo baramubwira tugiye kugwa kontara baranayisinya kontara yitwa ngo Teacher's Bet. Iyo yari kontere yari show yitwaga ngo Teacher's Pet mumbabarira. Icyo kiganiro bitaga Teacher's Pet cyari ikiganiro Vibes Cartel agiye kujya ahuriramo n'abakobwa bakamuha abakobwa 20 beza cyane b'intoranwa
bakabashyira mu nzu bakabana na Vibes Cartel bikajya bica kuri televiziyo bikamera nk'ari abagore babana na Vibes Cartel muri iyo nzu. Noneho abo bakobwa bakajya bagerageza kubyuka bamuhakeya mu buryo bugiye butandukanye cyangwa kumubwira utugambo twiza bitandukanye kugira ngo bajye bareba Vibes Cartel umukobwa wamwitwayeho neza wamuvugishije neza akaba ari watonesha bakaba bari gukundana byeruye muri iyo nzu, undi yazaza yamuganiriza neza cyangwa yamukorera udukorwa twiza wa undi akahita mujugunya akahita afata muri abakobwa 20. Nuko icyo kiganiro cyagombaga kujya gica kuri televiziyo kimeze, urumva ni kontara yari nziza cyane yari igiye kwinjiriza uno mugabo amafaranga menshi. Icyo kiganiro iyo mafata ataza guhura n'ibibazo nyuma yaho gatuma amaze kumuha iyo kontara, iyo cyo kiganiro cyari kuba kinini cyane kandi cyari kumwinjiriza amamiliyoni menshi cyane. Ni za reality show uko uyu munsi wa none ngira ngo muzu umuhanzi wo muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika witwa Blueface, umuhanzi witwa Blueface mbona akikora n'ibintu bitiyubashye bya bintu byanyu by'amabwombo bwombo. Uyu muhanzi wita Blueface nureba neza kina kiganiro ajya akora na Willia reality TV show ajya akora nawe neza neza wagira ngo ni biriya bateruye kwa bateruye mu myaka yashize bya Vibes Cartel bakabimuzanira ngo abari byo akora n'icyo kiganiro akora n'abari kumwe n'abakobwa bakajya bahatanira kugira ngo barwanire affections cyangwa se kugira ngo abereke karibu uwo yitayeho watoranijwe mu bandi. Blueface bimwinjiriza amafaranga menshi cyane bifuza ngo Vibes Cartel icyo kiganiro we ntabwo byaje gukunda akagikora nyuma y'imyaka myinshi nibwo ari muri gereza aribwo Blueface icyo kiganiro yaje kukikorera muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika yamutwaye ide nyako yagize uno mugabo yatumye icyo kiganiro kikitabaho mu mwaka w'ibihumbi 2011 Vibes Cartel polisi yaje kumuta muri yombi baramufata bamushinja gucuruza urumogi no kugenda urumogi rwinshi cyane nicyo bamufungiye. Ngira ngo urumva urwego biba biriho kugira ngo Leta ya Jamaica izajye kugufata ikuziza ikintu bita urumogi. Hari urumva urumogi ufite cyangwa se urumogi ukoresha urwego ruba ruriho kuko ubundera ahantu turabizi ko ikintu cy'urumogi ni icyaha cyo nako si ni icyaha ni ibintu byoroshye cyane ariko icyo gihe kugira ngo bafate Vibes Cartel urumva ko byari bitewe n'ingano y'urumogi n'urwego ibintu yari yarabigejejeho baramufashe mu mwaka wa 2011 bamaze kumufata byahise bituma ya show yiwe ya kontara abari bamuzaniye icyo kiganiro bayihagarika baravuga ngo iyi kontara ntabwo twaba tukiguhaye utangiye kujya mu nzego n'ibiki gutya na gutya bahita babihagarika. Gusa nanone uno mugabo wari uri muri gereza bamushinja ibimogi cyangwa se ibiyobyabwenge Vibes Cartel akiri muri gereza bazi ngo ni akaha gatonya karanaka kuko ihita urekurwa muri Jamaica, polisi bagiye kubona abona ibyaha ihise bikomeza cyane baravuze ngo byavuye ku rumogi twamushinjaga ari gushinjwa icyaha cy'ubwicanyi, aho bamushinjaga Vibes Cartel ngo yishe umugabo bita Barrington Button wari n'umuproducer akaba n'umupromota w'imiziki mu gihugu cya Jamaica. Baravuga turi mu producer wari warapfuye hashize iminsi burya yishwe na Vibes Cartel, icyaha kiva ku rumogi kihita gihinduka ngo yishe umuproducer bita Barrington akiri gereza niyo mpamvu kontra yisayamo. Uyu mugabo bakiri kumushinja icyo cyaha ariko baramurekuye kugira ngo akurikiranwe ari hanze, muri iyo minsi bamurekuye ngo akurikiranwe ari hanze Vibes Cartel yese asohora igitabo cyitwa ngo The Voice of the Jamaican Ghetto. Icyo gitabo ahanini ubona ko ari gushaka nk'ugaragazamo ko umuntu nk'uyu nguyu w'intumwa uvuga ijwi rikagera kure bari gushaka kumucecekesha cyangwa se Leta yamugiriye ubwoba ngo kubera ngo ari igitangaza cyane bashaka kumukura mu nzira. Muri icyo gitabo ahanini usangamo ya magambo nyine yo kuvuga ngo mushobora kuba ngiye mwanyica nk'intumwa ariko ntabwo muzica ubutumwa nasize cyangwa se ubutumwa nari mfite, nyine ubona kameze nk'uri kugumura abaturage ababwira ati influence yanjye yateye ubwoba Leta kubera message ntanga bagize ubwoba baninye bari gushaka kuwundangiza, abaturage bajyaho basarana rero Leta sasa batangira kumushyigikira bavuga ukuntu Vibes Cartel arengana Leta iri kumugendaho abaturage bahindura abanzi ba Leta. Ngira ngo uri kumva influence ya Vibes Cartel urwego yari ariho mwebwe muri kuvuga ngo uyu mugabo wari kwita ubona igikuba cyacitse ni muntu ki, ni umuntu wavugaga ari kijyana ku rwego rutaro. Gusa nanone abaturage barigaragambije ibintu birakomera Vibes Cartel aranarekurwa pe baravuga ati icyo cyaha turabona kuko gisa nkaho kitamuhama, n'abaturage bakaza kuri polisi bakigaragambya imyigaragambya ikaba abapolisi bakarwana n'abaturage bavuga ati muri kuri Vibes Cartel wacu mumufunze mu buryo butemewe ararengana uriya n'icyamamare nta muntu yakwica. Bashize igihe bamurekuye kitari kinini baje kongera mushinja mu minsi mike rwose bamushinja none icyacu cyo kwica umusore bitaga ngo ni Clive Williams. Noneho icyo cyacu wabonaga ko none ukiri seri bavuga ati wenda kiriya cya mbere wenda tube tukiwe ariko uyu we noneho Clive waramwishe. Uyu Clive noneho rero byavugaga ko yishe uyu ni nawe waje kumugeza muri gereza agafungwa iyo myaka yose ari nabyo ngira ngo twinjiremo none bagendeye ku kibimenyetso byavuye he nibyo tugezeho. Icyaha noneho cyo kwica Barrington Button wa mu producer yaje kujyana kurwa n'urukiko, amaze kujyana kurwa n'urukiko ariko urukiko ruhita rutangiza ikirego noneho cyo kuvuga ngo wish witwa Clive. Noneho ibyo ngibyo abaturage bahita bibarakariza rimwe baravuga ngo icyaha cya mbere mugeze kuba
abaye umwere bivuze ngo mwari mwaramubeshye n'ukuru mwamuteje abantu ngo bumwice none mubonye arokotse cyaje kitamuhamye ubwo muhisemo muhimbira indi dosiye y'undi muntu yishe yitwa Clive cyane ku burambo wa Clive utari kugaragara kuki muri kumushinja kwica undi muntu none abaturage barakarira icyo umuntu wacu kuko muri kumugendaho impamvu rero polisi ibyo byaha byose byagiye byisukiranya gutyo n'ukubera ko Vibes Cartel muri icyo gihe bari baramufunze bavuga ngo yanyweye urumogi cyangwa se yarafite ibiyobyabwenge byinshi icyo gihe polisi yigufunze niyo yabaragaye gato bahita batwara telefone yawe bakaba bayibitse muri uko gutwara telefone yaratunze rero ya BlackBerry nibwo polisi yaje kwinjira muri telefone ye basanga ibyaha byinshi babona message Vibes Cartel yandikiranaga na mugenzi we babona amajwi yagiye yohereza nayo ndibuze kubumvisha ari kugambana cyangwa se ari gutanga itegeko ngo bice witwa Clive ndetse baza no kubona amashusho yaje kugaragaza ko aribo bagiye mu rugo kwica Clive Vibes Cartel ari kuvuga ngo uwo muntu tugiye kwica tumushwanye guzemo uduce twinshi cyangwa se umushwanye guzemo uduce twinshi mu mushugunye ku buryo n'umuntu uzigera ubona umurambo kandi koko umurambo wa Clive watumye Vibes Cartel afungwana n'uyu munsi uwo murambo ntabwo wigeze ugaragara n'uyu munsi na muri icyo subwo ariko amajwi yarahari n'amamesaje uburyo none abafana bageze bakumirwa kuvuga ati bya bintu bishobora kuba ari byo ariko nabwo ntibabyemere nimba ureba neza hano kuri iyi ni televiziyo yaje kunyuzaho iyo message iyi ni message Vibes Cartel yohererije mugenzi wavuga ngo Clive tumurangize ubona nyine uburayi ari gutanga amategeko y'ukuntu turi umuce mu duce mu gihe cyose tukiro nta muntu uzigera ubona umurambo we iyi ni message nyine ya Vibes Cartel polisi yakuyeho bituma bagenda babona n'ibindi bimenyetso byinshi bamenya ko ari we wishe Clive ta mu rukiko afaka wa Vibes Cartel yakomezaga abwira itangazamakuru no mu rukiko akavuga ngo umusore wanjye Vibes Cartel retira mwangaye mugenda aho baramutinya ati niyo mpamvu mu gihe yari ari muri gereza babanje kumushinja utuntu tw'ibiyobyabwenge bakamujyana muri gereza bagafata telefoni bagahimba ziriya message bakazohereza kugira ngo bazashake icyaha bamugerekaho kuko ibintu by'urumugi n'ubundi urabizi ko muri Jamaica biba byoroshye abafana no bakahita babyumva bakavuga tuzi koko ko ari byo leta yamwinjije imubeshyira ibintu by'ibimugi akaha gasanzwe barangiza bakahita bafata telefoni bakiyoherereza ziriya message cyangwa se bakazifindafinda kugira ngo bamushyirishemo icyaha cy'ubwicanyi ibyo nabyo biragenda bigeye mu matwi y'abafana kandi mu by'ukuri byagaragaraga ko uyu mugabo Vibes Cartel yishuye gusa nanone message barayihakanye pe ariko polisi nyuma y'iminsi mike yanone yaje kuzana amajwi ya Vibes Cartel yaba umufana yaba umuntu wese ijwi araryiyumvira kariwe nta kweditinga ariwe amugira ngo ijwi urabizi ko bagenda bakarisuzuma bakamenya nimba ari original baravuga ati hano cyahakira Muhammadu amajwi ya mbere ngiye gusa nk'ayo mbumvisha ahandi ubuze kujya wumva Vibes Cartel ari kuvuga inkweto umenye ko inkweto bo bazitaga imbunda mu makode y'abarara noneho aho wumva bavuga rase umenye ko rase ari amasasu nizo kode nyine bari kuvugiramo ariko bavuga ngo barangize uwo muntu bamwice umukuri mu nzira ayo ni amajwi ya Vibes Cartel yasohotse muri ayo majwi yumvaga Vibes Cartel ari kuvuga ngo uriya musore ngo ni Clive ngo saa mbiri nizigera ataranzanira inkweto zanjye ngo narase zazo ngo inkweto ebyiri ngo narase zazo ngo muze kumwica umukuri mu nzira ngo muze kumukura mu nzira mu murangize mu muce mu duce noneho uwamusubizaga nawe akamubwira ati niko bigomba kumera ariko ngiye ndabona ko tugomba kumurangiza kuko n'ubundi ziriya nkweto na ziriya rase bisa nk'aho atazigera bigarura wumva uwo muntu bamwiciye ko yari atwaye imbunda za Vibes Cartel ahantu nyine bavuga inkweto na rase wumva imbunda n'amasasu iryo ni ijwi rya Vibes Cartel aya ni amajwi ya Vibes Cartel yagiye kumugaragaho ari gutanga iryo tegeko naho wumva ngo blood clot ni igitutsi kibi cyane ejo bundi umuntu wakinsi abantu yambwira ati blood clot ni ikizina kibi cyane nako ni igitutsi kibi cyane turabigarukaho Side are all feet to a billot dog in a blood clot or sell a two shoes and can't find my bum buckler shoes bridging. And I come tell my fuck your mates that. Yo, I just tell them to make sure I get my shoes by 8 o'clock in a bad man. Bad people them I tell me say they can't find two of my shoes in a dog. Yeah, kill one of them, you know, I give them till 8 o'clock to get one bum buckler shoes. As a dead blood clot man. Kugira ngo ayo magambo arayumvishije ni amajwi neza neza yashyirishijemo Vibes Cartel yari ari gutanga itegeko ati umuginga amutukamira bitutsi bya blood clot amutuka n'ibindi byinshi avuga ati natanzanira inkweto zanjye narase zazo ebyiri saa mbiri tumukure mu nzira n'amajwi ya mugenzi we none babafunganye niwe wamusubizaga amubwira ati ngiye ndumva twanamukura mu nzira biza kugera akanamubwira ati twaje kubisoza rega ni iki twaramurangije nyine wumva ko ari amajwi neza ya Vibes Cartel Don't make them get no more chance to do that again, you know. I tell you straight, you know. I bust up any time after 8, and I'm gonna get a good time on it, man. Bust up. Marayo mvariko. And here we ever do. No, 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 let me know if you do. Rabona ipichi.
bari bamutegeye mu rugo ni video irimo na Vibes Cartel ariko batamugaragaza isura ubona bagaragaza kana ariko ku buryo amuzi bamubona ni video yinyine nayo yagaragaye ya Sirike y'ukuru bari bari gupanga n'injira ikintu bari bumwice bari bumurangize byose byari biri mu hano ukuntu byari byavuzwe mu mashuko kuvuga ngo icyaha cyafungishije Vibes Cartel hari harimo amashusho ariko by'umwihariko amajwi ye cyane cyane kuko amashusho yasaga nk'atagaragaza n'ubundi isura neza ariko bari bumutegereje bari kuvuga ukuntu bari bumurangize bari bumwice bakamuca mu duceceke ku buryo nta muntu uzigira ubona umurambo we aya mashusho niyo yarifashishijwe mu rukika n'uri kubona hano n'ibintu bari bari kugambana bavuga si ikintu gitangaje kuri uyu mugabo ni ukuntu uno musore uno musore bari bagiye kwica Clive cyangwa se bakundaga guhimba izina rya Lizard uzumva avuga ngo yishe umuntu witwa Lizard Clive n'ubundi uwo Lizard rero bishe hari n'amajwi ubundi yabanje kwishyirira hanze ari guhamagara shiriwe na message avuga ngo mfite ubwoba ko Vibes Cartel ribuze kuza kunyica gutya na gutya amamagarira police uyimenyeshe ko Vibes Cartel yamaze gutanga itegeko bagiye kuza kunyica ntihagira ikimba ubumenye ko ari Vibes Cartel ayo namajwi ya Lizard yisigiye Clive abwira girlfriend nawe ibyo bimenyetso yabizanye mu rukiko ikindi gitangaje nuko umurambo wa Lizard utigeze ugaragara nkuko n'ubundi byavugaga ngo Lizard yarishwe byavugaga mu kagambani ka Vibes Cartel avuga ati tumurangize ku buryo mu gihe turi bazima nta n'uzigira ubona umurambo Adija Pama nyuma y'urubanza rwatwaye igihe kirekire leta ya Jamaica yatinyaga Adija Pama uyu Vibes Cartel baramutinyaga ku buryo urubanza rwe rwahereye mu mwaka w'2011 bari kumushinja umuntu wapfuye n'ibi bimenyetso byose bihari ariko barabuze ukuntu bamufunga baragize ubwoba abaturage birirwa bigaragambya ibiki ku buryo leta yavugaga ngo ibintu byo tubitware gake dushaka ibimenyetso bihagije kuko tumufunze igitaraganya duhubaguritse dushobora guteza ikibazo gikomeye mu gihugu cyacu ugasanga habaye impinduro amatwara zitigeze zibaho kuko uyu mugabo yari afite ijambo rikomeye cyane avuga ariko ijyana byaje kurangira mu mwaka w'2014 urubanza rwatwaye imyaka igera muri 3 mu 2014 nibwo Vibes Cartel baje kumukatira igihano cya burundu gufungwa burundu Vibes Cartel amaze kugera muri gereza uno mugabo ntagasanzwe nibabwira ngo uyu mugabo ntagasanzwe mu bantu bose muzi n'impamvu bona abantu bose bari kuvuga ngo Vibes Cartel yasohowe muri gereza uyu mugabo yakatiwe burundu amaze gukatirwa burundu akigera muri gereza n'ubundi baba yuzuye bose n'abafana be kugeza ku basirivia n'abafana be n'umukuru wa gereza n'umufana we ubundi cyaraziraga kudafana Vibes Cartel wa muri Jamaica cyangwa uri umuntu ngo ufite ubwenge Vibes Cartel ageze muri gereza byabaye ngombwa ko gahunda yari ikurikira ari ukuvugana n'abanyiri gereza n'abasirivia akababwira ati muramfunze nibyo pe burundu ndayikatiwe ariko sinzigera mpagarika gukora umuziki Vibes Cartel kuva yafungwa 2014 yasohoraga indirimbo nk'umuntu uri hanze no kurusha abantu bari hanze mu gihugu nimba baramwubakiyemo studio nimba barabigenje gute yasohoraga indirimbo n'uramukurebye kuri YouTube channel ye ukareba no ku mbuga ze zose zicuruza imiziki Vibes Cartel ari muri gereza yasohoraga indirimbo nk'umuntu utarigeze ufungwa yakomezaga yirikodingira indirimbo asohora nyuma y'amezi abiri agasohora ameza ngaho agasohora indirimbo zikagera mu miliyoni 500, 1,500,000, 1,400,000 yibereye muri gereza tu yiturije akomeza kuyobora injyana ya denso abo umwami n'ubundi nk'uko yari umwami akiri hanze adafunzwe ku buryo abantu batigeze bamenya n'itandukaniro ryo kuvuga itandukaniro ryari hari n'uko batamubonaga mu makonseri gusa ariko Vibes Cartel yakomeje kuyobora umuziki kuko n'abasirivia n'abarindagereza n'abanyirigereza baravugaga ati ntabwo rwose twabaho tudafite imiziki yawe nimba ari na studio bayishyire muri gereza ariko ujye ukomeza usohora imiziki yawe uyu mugabo nta mufana wigeze ugira inyota y'indirimbo ye yasohoraga indirimbo nk'atigeze afungwa apana bya bindi umwanzi afungwa ngasagaruka yarazimye oya ahubwo yari atuje none afite n'umwanya wo gutekereza buriya muri gereza ngo umuntu aratekereza akanandika akaba yakora n'ibintu bihambaye cyane niko byagenze yakomeje gusohora indirimbo kugeza uyu munsi yasohorewe akamuhanaguraho icyaha sasa ubu ngubu igikurikiye Vibes Cartel bamurekuye gute kweri yarakatiwe burundu kuki bamurekuye kuri uyu munsi wa none ubundi ni ukuvuga ngo muri Jamaica uyu mugabo akimara gufungwa guhera icyo gihe yafungwa guhera mu 2014 urumva yari agiye gushira hafi imyaka 13 Vibes Cartel ari muri gereza kuva yafungwa uno mugabo ikintu cyahoraga kiba Vibes Cartel nako yatangiye gufungwa mu mwaka w'2011 gutyo bakimushinja kugeza nakatiwe n'ibiki uno mugabo Vibes Cartel bakomeje kujya baburana bagashyiramo amafaranga utuntu tw'utuswa tugatanga bikamenyekana ko muri jiri hari abari bariye ruswa ariko byanamenyekana ko bari bariye ruswa bakagumamo umwanzuro ukaguma ari wa wundi ariko izo mpapuro zikagaragara ko ari abantu mu kanama gafata ibyemezo mu rukiko hari abari bariye ruswa ibyo byose biragenda bibaho kugeza ubwo abashinzwe kumuburanira
na n'uyu munsi bakora uko bashoboye kugira ngo bashyire igitutu kuri leta ya Jamaica. Jamaica buriya ifite ukuntu ikorana n'Ubwongereza ku buryo iyo urenganyijwe n'urukiko rwa Jamaica, urubanza rwa bundi barukubita abitwa ngo ni babita ngo ni Privy Council, bahita bakubita Privy Council iri London mu Bwongereza. Iba ari bo none bakurikirana ikirego cyo uyu mugabo Vibes Cartel, nibirebire cyane baragikurikirana, baza gusanga Vibes Cartel ni byinshi hakana izo message zose, baza gusanga mu rubanza rwe ajya gukaterwa abari baragiye barya amarusuko bikamenyekana, ariko nibakurwe mu kanama nyemuramaka. Ibintu byose batugendera utuntu dusa n'udukosa duto twagiye tubamo, banajya ku buzima bwa Vibes Cartel muri gereza bwari bumeze nabi, ntabwo yarameze neza, ahantu yarafungiwe bagaragaza ukuntu bagiye basaba kugira ngo ajya afurwa yitarweho n'abaganga biwe kubera ikibazo cy'ubuzima bwe, ariko bakajya bakomeza basa nk'ababyanga, bagendera ku tuntu twinshi. Nibwo mu kwezi kwa gatatu iyo Privy Council yo mu Bwongereza yaje gutegekera avuga ngo uyu mugabo ntago icyaha kimuhama, bitarenze mu kwezi kwa karindwi azabe yarekuwe. Mu kwezi kwa gatatu byari byaramenyekanye, mwese mwari mubizi ko Vibes Cartel agomba kurekurwa mu kwezi kwa karindwi. Mu kwezi kwa karindwi kuri kurangira ejo bundi, nako n'uyu munsi turi ubwo iminsi nyisubije inyuma ngo turi mu kwa karindwi, nibwo bamurekuye nyine n'ubundi Vibes Cartel. Vibes Cartel nanone ni umusore watangiye umuziki mu mwaka w'1993. Nibwo Vibes Cartel yatangiye umuziki we ari ku bintu bisa nkaho bitagenda neza mu ishuri aho rasiba, ari umuhanga ariko agasiba yagiye kwihugura mu bintu bijyanye n'umuziki, akomeza gutyo bigenda byanga kugeza umunsi yaje guhura n'umugabo bita Bounty Killer, wa wundi nakubwiye amufashije wari ufite ikitwa Alliance, ariko ntago Bounty Killer yamufashije ari urundi rukundo, ahubwo baje kumenyana. Bounty Killer wari uri hit icyo gihe, abantu bose bamukunda nk'umu legend, aza kujya muri studio asanga indirimbo za Vibes Cartel, afata izo ndirimbo za Vibes Cartel aramubwira ati izi ndirimbo wanditse waririmbye ndashaka kuba ari njye uzisohora. Vibes Cartel aravuga ati izi ndirimbo zari nziza ariko njye n'ubundi ntacyo zamarira, ndi umunderground. Atangira kujya yandikira indirimbo Bounty Killer umu legend wo muri leta ya Jamaica. Bounty Killer agenda bicyamamare, ariko ukabicyamamare nawe agakomeza yiyegereza Vibes Cartel, avuga ati uyu mwana azangeza kuranya ndikira indirimbo nziza, bituma nawe amugira urukundo, atangira kumushora amafaranga no kumufasha. Vibes Cartel nawe aragenda aramenyekana agera ku rwego rwo hejuru, ngira ngo nakubwiye uburyo yaje gushwanamo na Bounty Killer mwagiye mubyumva. Gusa none izina Vibes Cartel n'izina ubundi mushuti we ubundi atangira umuziki icyo gihe amagrupe niyo yaragezweho, za grupe za kera muri Amerika wabonaga zafatishije za Backstreet Boys, ugasanga aba Spice Girls, amagrupe nk'ayo ngayo nyine ugasanga niyagezweho nyine. Nawe yari afite grupe na bagenzi be babiri yitwaga Vibes Cartel, ariko ngo bakaba bari bararyenze ibi nuko babonye filime ya Pablo Escobar, babona ukuntu yayoboraga za Cartel zabo z'ibiyobyabwenge, noneho yakuye iryo zina rya Vibes Cartel baryita grupe yabo. Ariko n'ubundi umuntu wese warebaga grupe yabo iririmba bakizamuka gake gake yabonaga ko muri iyo grupe umuntu wenyine utomena ari Vibes Cartel, na icyo gihe ntabwo yitwaga Vibes Cartel, babonaga ko udomena n'ubundi ari Pama. No, mu gusenyuka kwa grupe Vibes Cartel yakoze iki? Vibes Cartel kwa kundura n'abantu bagatangira gushora amafaranga, ukajya usora uturimbo twawe twe wenyine ku ruhande grupe yarakara ukahita uyivamo. Grupe ayifuyemo ahita avuga ati noneho n'izina rya grupe ndaritwaye kuko n'ubundi grupe ni njye wari uyihetse ku rutugu. Nureba neza uzasanga ari indirimbo za grupe yitwaga Vibes Cartel uriya musore yaririmbagamo, batandukanye n'ubundi ahita yitwa Vibes Cartel wenyine nk'aho bagenzi be batigeze babaho. Vibes Cartel irakomeje arahatara guhera 93 byanga, ariko mu mwaka w'ibihumbi bibiri abifashijwemo na Bounty Killer, nibwo yaje gusohora indirimbo yitwa ngo Up to the Time. Iyo album ye niyo yatangiye kumushyira mu kibuga, abantu batangira kugira ngo urabone ukuntu yasaga icyo gihe, yari umwirabura atari itukuza, nabyo ngo bibe hit. Ndetse nanone akimara gusohora iyo album Up to the Time, iyo album akimara kuyisohora yisaba umuhanzi wa kabiri wafashwaga na Alliance ugurishije kopi nyinshi cyane. Undi muntu wari waragurishije kopi nyinshi cyane mu bafashwaga na Alliance ni umugabo bitaga Elephant Man, ngira ngo uramwibukana ba Cat de Luna, indirimbo bajyaga bakubita. Uyu Elephant Man nawe ni umuntu winjirije amafaranga menshi cyane uriya mugabo bita Bounty Killer muri ya ryatsinda ryitwaga ngo ni Alliance. Urumva Elephant Man yabaga mu itsinda rimwe n'ubundi n'uyu mugabo Vibes Cartel, ariko n'ubundi bano ba Elephant Man Vibes Cartel yaje guhita bacara basiga cyane. Nyuma y'igihe gito muri iryo tsinda rya Alliance cyangwa se muri iyo repo nimba ariko twabyita, Vibes Cartel yatangiye gucuruza akinjiza amafaranga menshi kurusha nyiri repo ari we wari icyamamare, ndetse no kurusha abo ba Elephant Man abantu bose ari winjiza amafaranga menshi cyane.
gusa muri icyo kigo Vibes Cartel yari kugenda afatisha muri cyo Mike haru hari undi mugabo witwaga ngo ni Ninja Man. Ninja Man ni umu legend muri injyana icyo gihe yari umuyobozi ukomeye cyane mu bahanzi bari bayoboye warukunzwe n'abantu benshi cyane. Ninja Man yaje guha amahirwe Vibes Cartel amubwira ati reka tuzakore clash ya clash nababwiye bimeze nka battle muririmbira mukuri igitaramo mukarimbira imbere y'abaturage mumeze nkaho muri kurushanwa. Ninja Man na Vibes Cartel wari ukizamuka ariko Ninja Man wari umu legend anakunzwe cyane yamuhaye amahirwe yo gukora iyo clash ariko bari imbere y'abantu bari kuririmba baterana amagambo umwe avuga n'undi avuga nibwo byaje kurangira Vibes Cartel akubise ingumi umu legend rero muhaye amahirwe ngo baririmba nari we ari we bita Ninja Man amukubise igipfunsi ntambarira rota kuri stage icyo gipfunsi yakubise Ninja Man bagaserera kuri stage icyo gipfunsi cyaje gukurikirwa n'amasasu basaye nk'abasubiye mu gikari nyuma baserera igitaramo gihita gihagarara nk'uko uri kubibona ni ntambara ariko bageze mu gikari havuze amasasu menshi cyane igitaramo gihita gihagarara gutyo nuko byagenze mvuze ngo Vibes Cartel si ubwa mbere urugomo yari arugaragayeho kuko bavuga ko ari we muntu wa mbere wabayeho mu basani wakubitiye mugenzi we kuri stage bari kumwe akamwataka ingumizi kavuga abafana baje kureba igitaramo bakareba umukino umeze nk'iteranamakofi akubita umuntu wamurushaga hit wari wanamuhaye amahirwe ngo bakore bato ndetse akavuga amasasu menshi cyane udutsiko twabo bamwe genge yundi n'iyundi bari kurasa byaje kurangira Cartel manager we aje gusaba imbabazi na Cartel imbere y'abafana asaba imbabazi Ninja Man bariyunga wenda kuba atazi uwo muhanzi ndi kukubwira bita Ninja Man reka nkumvishe ijwi urahita umwibuka ujya ubona ku mbuga hirya no hino 23 22 baby madam are you clean eh? How many children do you have 23, 22 baby madam. Real bad man. Uwo nguwo mugabo ngira ngo iryo jwi murarizi niyo video ye uwo niwe bita Ninja Man wakubiswe na Vibes Cartel kera cyane amukubitira kuri stage baraserera nawe yari icyamamare uriya mugabo ubona ni umu legend mu njyana ya dancehall cyane. Vibes Cartel wenda reka tuzagira igihe cyo kuvuga amabifu yagiye agirana n'abantu wabo yagiye agirana nabo amabifu bateguye ati dutegure bifu tuyigirane ariko bikaza kurangira we ayigize serie kandi abandi bari bazi ko ari ibintu bateguye byo gutwika ni byinshi cyane yagiye akora ariko ikingenzi nagira ngo ngucire mu ncamake nk'ubuzima bwa Vibes Cartel kuko ni umunyabigwi byinshi cyane n'amabara menshi cyane tutavugira muri video imwe kora subscribe ubone Vibes Cartel uyu munsi wa none wasohotse muri gereza abafana be benshi bakomeje kwishimira ko Vibes Cartel yavuye muri gereza uyu munsi wa none agiye gukomeza no kuba yabaha ibitaramo kuko indirimbo zo n'ubundi yazibahaga buri munsi reka mbabwire ngo Imana ibahe umugisha